yarapfuye. Sibye nyagasani wenyine wagufasha n'igihe no kuyahura wumva ubikoze aribwo wakumva uruhutse. Iyo kababaro kakurenze ntabwo umwana umutekereza. Bita bimuje nyine ko agomba kuba nk'uko wabayo. Ikimara kumenya ko ira famiye yabasekarije ari ishobora kuba umuvandimwe wa papa wawe. Wabarigeze ugerageza kujya gushaka amakuru y'iwabo ngo nta nzira nari mfite yo gucamo. Icyambere cyose karije ntago mbazi, sinzi aho batuye, sinzi iyo bari batuye, nta n'umuntu nari mfite wakanjyana. Iyo abana njya kumenya aho batuye wenda nari kugerageza, nari kubishobora, ariko ubu ngubu nabihariye Nyagasani. Ejo bundi nibwo cyagiye nabonaga ndavuga nti wenda wasanga ariyo ariyo kazi yo mbonye. Angana akoze asanga ariyo kazi yo mbonye. Suhuje nge ndi Emmy Twahirwa ni ku Ngoma TV show. Ikiganiro kimaze kukimenyera ni All Gospel Life Today. Tugaruka ku buzima bw'ubutungane ducamo umunsi ku wundi, nubwo haba hari ibisitaza umuntu aba agiye ahura nabyo, ariko abwira ni uyu munsi ushobora kuba ejo bitari neza, akuvuga ati imbere ni heza, ejo si kera. Niko nkunda kubwira abantu, uyu munsi ushobora kuba uri kurira ariko ejo ukaba uri guseka. Ni ikintu cyiza cyane. Twicaye igikondo ni Seogiste Hotel Apartment, iri Merezi ya kabiri ugana ku Badivantiste. Gusengera kwa Badivantiste ni ahantu ushobora kujya ukabasha kuruhukira. Bafite ibyumba byiza cyane, ndetse ari resitora yabo, ndetse ari na bar, byose bimeze neza cyane. Bafite food na beverage byose bimeze fresh. Wahanyarukira nawe ukabanza ukabasura, ukagira ukabanza ukahicira isari y'inyota. Kuri kamera hariho umuntu mwiza cyane, ntabwo ndamumenya, ariko tugiye kuganira ku buzima busanzwe n'ubundi tuba mu unsi ku wundi. Tuguhaye ikaze ku Ngoma TV show. Murakoze cyane. Dusoje icyumweru, icyumweru cye cyagenze gite? Nta kibazo, nyine Imana turindiyemo. Hari nk'utuntu uvuga ati muri iki cyumweru napanze ibintu byagenze gutya, cyangwa se hari ibitaragenze neza? Arwayemo inkorora. Nizere ko wagiye umaze kwivuza, turuganda ufite n'imiti. Wawe, Imana iraza kukorohereza umire neza. Amazina yawe utangira utwibwira? Nitwa Mukankusi Josiane. Ndi Marie, ndi umubyeyi w'abana bane. Niyo mpamvu nizamuye intoki gutya mu kiganza gutya. Ndi umubyeyi w'abana bane atagira unyibeshyaho. Uri umubyeyi w'abana bane. Utuye he? Ntuye Gikondo muri Gatengatu. Ntuye hano Gikondo. Utuye hano Gikondo? Akubwira ni muri Gikondo, ni muri Gatenga. Ni muri Gatenga? Ngeneye mu Gatenga. Tuvuga ngo nawe ujya usanzwe utemberera muri hano Hotel Apartment, ukabaza kwisaba ubushobozi. Ubushobozi, nta muntu mwiza udafite ubushobozi, mwese tumeze nkawe. Abakunzi bo ku Ngoma TV show baraza kubivuga. Abakunzi bo ku Ngoma TV show baraza kubivuga. Mbo, reka uravuze ngo uri mama w'abana bane. Itangunda guhita avuga ni mama nde nande nande nande. Imfura yanjye yitwa Wase Sugira Belize, ukurikiyeho yitwa Tishime Eme Patience. Uwa gatatu yitwa Nibizi Kazeneza Brian. Uwawucura? Abana benshi. Umuntu yitwa umuhererezi iyo atarakurikizwa. Nyine ubwo reka tubibare gute. Yitwa Umugisha Ana Ella. Amazina meza cyane y'amasirimu. Amazina meza y'amasirimu kandi ni umugisha cyane kuba byaba ibitsina byombi. Nkushimira Imana. Ni byiza cyane. Nk'umubyeyi ni iki kintu kigushimisha? Kubabona bari gukina cyangwa barwana. Iyo bari kurwana bumva. Bakunda gukina, ariko umuhungu agakunda kubarwana nabo. Nyine uravuga ngo umubyeyi avuka arindwanye, umwana mu muhungu wese avuka arindwanye. Ni byiza cyane, ariko ni destiny nziza cyane ko nyine bigaragara ko azabasha kurwanira umuryango wiwe.
ni hamwe n'Imana ni kintu kizima nashyize mu bagabo bose. Kameramana yasavuga ngo nawe yarwana igihugu. Turagushimiye cyane niba warashyizeho umusanzu wawe kandi byaba byiza ukomeza ukakirwanira none umunsi yaba ari akantu keza cyane. Ntabwo mbizi neza niba ageze. Babwire ko ndi gukora ikiganiro nanone iruhande rwanjye hicaye umuntu. Reka mureke kumuvuga nzamuvuga ubutaha ariko ni ikiganiro ndimo ndakora nicaye neza niko navuga nicaye ndi complete nuzuye. Ndabizi ubwo buraza gutambaza ngo nindare nyuma. Reka twigarukire Josiane. Uyu munsi kuba uri umama w'abana bane hano muri Kigali ndetse ukavuga uti ndi Maria tubona abantu benshi ngo nyice zigenda zisenyuka uko bwije nuko bukeye ariko rwa ruvuga uti mbyara umwana wa mbere wa kabiri kugeza ku mwana wa kane kandi nubwo ndacyafite urugo rushima Imana ni rihe banga kwihangana kuko mu rugo habamo utuntu tukugora ariko iyo utafatanyije n'Imana bitusenya. Wow. Ni ryo shuri riruta aya yandi yose muvuga Imana hejuru ya byose. Haleluya. Ni dushoboze. Nukuri pe Imana ni nziza kandi bihe byose. Josiane nifuza kuganira nawe nuko hari inkuru wari ufite nifuza ko twabona ko njye ubwanjye ntashobora kuyisangiza ubwanjye ndeka bo byiza ko twayisangiza abakunze ku Ngoma TV show na cyane ko ntabwo ari inkuru yibanga ni inkuru gusangiza abantu na cyane ko ushobora gusanga habamo umugisha wo kuba usubizwamo nawe ukaba wakwishima nk'abandi bose. Guha ikazi kugira ngo tuganire ku nkuru yawe y'ubuzima. Murakoze. Inkuru yanjye y'ubuzima rero njyewe nisanze ndi umwana umwe ababyeyi banjye bari batuye amakuru nabashije kumenya nuko bari batuye mu cyahafi muri umujyi wa Kigali ubwo ni mu karere ka Nyarugenge. Jenoside yari ibaye mama yabashije kumpungishiriza iwabo ku Kamonyi aho nakuriye ntavuye ndi mu myaka 12 kuko nta muntu nari mfite wo kunyitaho ngo mbe nakwiga ndangize nageze naho i Kigali. Uretse gato mama yagungirishije ku Kamonyi muhita mutandukana we yahise yitaba Imana yararwaye ahita apfa yahise yitaba Imana ya mwagiye we yaraho ni ukuvuga ngo amakuru namenye yarampungishije tugezeyo naho birakara cyane barahunga nanjye baramungana we yapfuyiriye mu buhungiro niyo makuru nabashije kumenya. Barwaye indwara bitaga ngo korera abantu benshi mwakiragiye kubera ikibazo cyo kubura amazi n'umwanda byose ibyo yabiteraga abantu benshi bapfuye mwakiragiye kubona nabashije kumenya ko yitabye Imana gusa nyuma nubwo nandi mutoya numvaga bavuga ngo papa yigeze arangisha kugira ngo mbe ko tukiriho njye ntago mbizi nabyumvishije nyuma ariko umukecuru wanderaga yavugaga ubwo umukecuru akurerwana nyogokuru ubyara mama yego. Ntago nyogokuru ubyara mama yarazi ahantu umukobwa yari yarashakiye birashoboka kuko yasurwaga ngo n'abavandimwe umuvandimwe rero wamusuraga we baramubuze niba yaritabye Imana ntago aho mbizi kuko yacuruzaga inka zijyana mu Mutara arangura inka akazijyana hari umuce za Kamonyi yaragerera arahera ntago bazi niba yarapfuye cyangwa se akiriho. Ubwo rero nakuze muri ubwo buzima mbona ntawe unyitayeho biba ngombwa yuko nzi Kigali nshi Kigali bwa mbere nza naje mbana n'umugore n'umudamu uvukana n'umudamu wa marume nawe ntiyamfata neza kuko utamfata neza umuturanyi twe duturanye niwe wahise ambwira ati ngwino twibane ndi kubona n'umwana mwiza ngenda nkura rero nderwa n'abantu batandukanye ariko ntawe unyishyurira ishuri ariko njye icyo naharaniraga navugaga byibuze ntazaba indaya cyangwa se nkaterwa indi mburagihe nkabura aho umwana namushyira byabaye ngombwa rero yuko nkura ariko nkura mu buzima bukomeye. Ukura mu buzima bukomeye bukomeye mbere uri umwana w'imyaka 12 abazi ibintu byinshi cyane mbere yuko uva mu uva aho uriya mukecuru akurira wavuyeyo akiriho yarakiriho uvuye kubera ko atagufataga neza cyane ni ukuvuga ngo ntago nari nemerewe kwiga kubera icyo utari wemerewe kwiga
bo bari bafite yarafite amagambo mabi ko ntize se sinabatunze uriga ngo uzamara iki bimwe byakera by'abakobwa ko nta mukobwa wiga kuko musaza wanjye uko mama wacu twabanaga we yarize secondaire menyara yarayirangije kuko baba Uganda we ni wiga unje nyine bari inkuyemo tarukwenda muzu bwenge ntabona mfite nyine no kunyitaho tu abafite amuno kukwitaho none ntago mama we yaba ntago inyogukuru uravuze ngo ntanuko nigeze mu naho nagatoye ntago yarigeze akwerekana nk'amafoto ya mama wawe uvuga ngo base mama wanjye arameze gutya cyangwa se ntago uca mu byuvuga hari amafoto abiri yarari aho kwa nyogukuru imwe ifite mama ari mama genda umwana nice hari udutebe badoda babuha bitagenyegamo ntago nzi uko batwita n'ubu njya ntubona hano ugiye nyabugogo haruguru gutebe bicazamo umwana ngewe njye wibonaga we yarameze gutya ntago nigeze menye isura ntago visage ye nyiza niya papa nabonye icyo gihe ko ndamwibuka mu maso ariko kujya uduhe nta mumenya ni umugabo wari muremure ariko muto muto ahagararanye n'umuzungu iyo foto waba barayaciye bayaciriye igisa ntabwo icyo cyo ntacyo nzi kuko bo bavugaga ngo ntazajya nyabona nkagira agahinda ni ya makode y'ababyeyi bo mu giturage bo bayaciye bajugunya mu mvura kuko icyo gihe bajugunya bwo ndabizi ayo masaha ya saa munani saa cyenda gutyo mfite icyo gukora ku buryo nababuza ariko ibyo byose hari ikintu cyatumye bafata umwanzuro wo kuvuga ngo reka bayace bo bavugaga ko badashaka ngo ntazayabona nkazajya ngira agahinda wenda sinzi niba ari ku mutima wari umeze ariko ku bwabo niko niyo mvugo bavuze ntabwo nzi impamvu yabyo haba hari amagambo nka mama wawe akujyana agusigira umukecuru bakubwira aba yaramubwiye wenda rwibutse ko bavugaga ati njye ndagiye oya nkanjye ndabyibuka ko nakuze mu buzima bushaririye njyaga muri puberi yo mu giturage epfo y'iwacu hari ni ukuvuga ngo kwa nyogokuru abayobozi bwari bwarashyizeho baca ingarane ajya muri puberi nkafata za kamambiri zino za umoja cyangwa se kamambiri ziba zaracitse imishumi njyewe nkafata sipoza kiri ari insina afata ikirere cyayo nkashyiramo nkambara kugira ngo nakandagira hasi iyo nakandagiraga hasi narababaraga cyangwa sitara kuko se biragaragara nk'aho wavutse mu muryango wifashije urakomeye ntago mbizi ko ntago mbazi ariko buriya ikiriho kiravugwa hari umubyeyi wambonye abona ukuntu nari meze arangije arababara cyane gusa ikintu kimbaza ni uko yitabye imana arambwira ati barinda bagufata nabi nta mitungo mama wawe yasize ndita mu gutwi cyo genda byibuka bakundaga kunkubita no kunoteza ndangije sinzi ukuntu mama wacu yankubise ndamubaza ariko murinda mwankubita ubundi mwampaye ibyo mama yasize basi nkirera nari ndi mutoya intare nuzuza iyo myaka 12 bose barita mu gutwi ngo barambwira ngo nintamuvuga barankubita bose bafatira inkoni rimwe ndamuvuga urumva inkoni ze zaramubwiye barambwira ngo ni ukubate ni ukuduteranya ariko nanone nkurikije ukuntu bamfataga nakundaga kujya kuriya umwana mutuma ku gasantere ukumva nka marume yasinda akirahira mama ambonye akirahira mama ako simenye ibyo imbere bitamara kuko bya bintu bifitereza ko ntawundi mwana yirahiraga yego kuba umukecuru yarambwiye ati nibyo byazamuye na nyokorome ndabyuka icyo gihe nahise nza nyuma yaho byaratinze urumva icyo gihe nkikiri mu giturage maze kumenya ubwenge kandi ariko mbyita ngize mu myaka 10 na 15 nubwo natangiye kumvisha ko nakwifashisha imiryango irengera abana yego njya kuri haguruka hariya Kimironko sinzi niba ari igikorera kuko ujya ukavuga n'izina ryanjye pe bararize sorry narirangije nuko najyagaho najya kuvuga nkarira narira amarira akanga gukama
kagira ubwo mvuga ngo mana wambabure basi agakama byanze gushira bakampa amazi bakamfasha pe niho babashije kunkurikirana ariko nabo sinzi bo byagezeho nabo kubera kwinangira kw'abantu bo mu giturage barambwira ati rero gahunda iriho usubira mu ishuri wiyigire kuko babatesheje umutwe bagukurikiranye gute ni ukuvuga ngo baje kwa nyogokuru babaza amakuru ntibayabona nyuma yaho nigira inama yuko ngomba kurega basi nkabona bya bindi mama yasize nyine nari ngende kuri wa mukecuru yasize amafaranga yahunze afunganye amafaranga ngo kugira ngo umwana atazabaho nabi cyangwa se naho mu giturage ntazabaho nabi noneho bo agiye gupfa arayabasigira sinzi nangahe amubare nzi nta nubwo mbizi gusa urumva ngo yari umubyeyi wazaga agahera nk'ahantu ariko yambika abana baho babizi kuri mu cyaro haba hameze pakageze iwabo nk'uko ava hano ukagira nko ku gipangu cya Majerwa abantu bose ugenda ubahe wambika abana birumvikana yari afite amafaranga menshi urumva yari afite amafaranga nanone acyarenda n'ibintu byaguraga na make ya sinkubu ubwo rero nayikurikiranye birinda iyo bigera mu rukiko iyo bwo njya gufata n'irangamuntu nongereye imyaka kugira ngo basi niburane kuko nabonaga nta muntu ufite wo kumfasha n'ubundi ngeze mu rukiko ndarira ko ntabwo nashoboye kuburana wongeye imyaka gute ntagiye gufata irangamuntu nyine mvuga imyaka ndashyizeho igihumbi kimwe 1990 nyuma yaho numva bambwira ngo navutse hagati y'93 n'92 urumva nabwo ntago ndi shuwa y'itariki navukiyeho cyangwa igihe birumvikana niba igihe cyo cya jenoside bwo abantu bahungaga utabyibuka wari uruhinja rutoye njye ntabyo nzi umwana umwe 90 aricyo yabaga yibuka ntabyo nzi mbaye mbizi nabanzi na mama nuko ubwo urukiko byarangiye haguruka impaye mwavoka bwa mbere arabihakana bwa kabiri turatsinda bamutegeka yuko agomba kuma 450,000 yego 450,000 njyewe ubwanjye nafashe 3.5 kubera yuko urumva depanse babahesha b'inkiko baba bagufasha bamwe bo ku mirenge niyo njye nafashe kashi na 3.5 mu byiciro ni ukuvuga ngo mako n'undi afite amafaranga kuba yafite bwo arayafite ariko kuva naraburanye nta nicyo namubaza ubwo nyine mbibara ko byarangiye nyine yiberewe ubwo rero nyuma yaho ubwo yaguhaye muri ayo mafaranga bivugwa ko umubyeyi wawe yasese sinzi cyeka nsomye ibipapuro numva mfite bicya nasigaranye kuri umuntu agenda yimukamuka ariko nibyo kubera ko nyine n'undi nareze ndegera ibya mama ibyo birarangira mbaho ndi njyenyine nyine biza kuba ngombwa yuko mbona ko ngomba tubonaga nta muryango nari mfite nabonaga isaha ku isaha buriya ari n'igihe komeza wirukanka na stress zose ugahora n'umuhungu wasaze ugasanga utwaye inda utazi aho wayiterewe ndavuga ko kugira ngo ibi bimbeho nshaka umugabo ariko twarateretanye nyine turakundana ari niwe tubana ubu gusa mu myaka 18 nashakiyemo byarangoye pe byarakugoye biba bigoranye kuba ukiri mutoya ariko ubu ngubu nariyakiye nyine nabonye umuryango reka mba ariko mbivuga gusa andi makuru nzi numvishije nuko papa ngo arafite icyo apfana n'umugabo ngo bitaga Sekarije ntago Sekarije muzi nta n'ubwo ibyo mbizi kuri Sekarije wari uri ngo yarango yari yayoboraga umujyi wa Kigali sinzi niko nabyumvishije yaba yarabayeho minisitiri w'uburezi ntago mbizi neza ntago nibuka neza ko ni ngombwa ya Habyarimana ndakeka nanone inkomoko ya papa yari Gisenyi yari umunyagisenyi kimwe nuko n'ubundi na Sekarije ari umunyagisenyi noneho n'amazina ya papa yitwaga ndiko niyo bambwiye ko ntabwo bambeshya bwo yitwaga Hahirwa Umukiza Prosper Hahirwa Umukiza Prosper ntabwo waramenye mwa kiriya gihe we byibuze abavandimwe bakubwire baba barakubwiye bati papa wawe nubwo mutari kumwe yakoraga ibi n'ibi
Jewe ibyo ngibyo ntago ntawe nari mfite ko kuba nabibaza gusa mama mpungisha ngo impinja barazifataga bakazisekura cyangwa ukazikwita ku gikuta we yangaga ko nzapfira mu maso yiwe. Ayanje. Ubwo rero yampungishije yanga ibyo ngibyo kazabibona. Papa cukwe na mama cukwiwe. Gusa nyuma yaho nigeze kumva nyuma kora kubiganira n'abandi baturanye biwe bamubaza kuko abenshi bari bazi ko napfuye. No duhura bavuga ngo uri umwuzukuru wa Faranswa ntibabyumve. Ngo narapfuye. Noneho mama nyogokuru baramubaza ati se ntagakurura wigeze umenya na gato. Nigeze kumva avuga ngo ngo genocide ikirangira ngo yumvishije ngo uwo mupapa akamwita umupapa ko sina namuzi avuga arangisha aturangisha sinzi niba ari ukuri cyangwa atari ukuri. Kandi koko nyuma ya genocide abantu batangaga amatangazo kugira ngo kumurade kugira ngo babashe guhura nabo ntabwo njye mbizi kuko n'ubungubu byinjiyemo ubungubu gukomorana igikomere cyo kubaho nta muvandimwe nta muntu wanjye muri make ngira uko wa papa. No, sorry. Ari kuvuga ngo nk'umubyeyi ufite abana bake bagira amatsiko yo kumenya cyangwa se no kujya kwisanzura ku banyirakuru babo. Icyo gihe uramubeshya mbwira nzagutwara nzakujyana. Kuko nk'umwana w'imyaka 10, imyaka 7, imyaka 5, imyaka 3 kwanza. Ntago amubwira ngo yarapfuye ntago yabimenya ko nundi ahora kubaza impamvu yapfuye. Rero ngiye babimbajije ndabwira nzabatwara. Mwemuretse nzabajyana. Ni ukuvuga ngo ubwo nabanyirarume mwara urumva mwamaze kugirana inziko. Nyine mamufitanye ibibazo. Nabwo ngo ubwo ntago mushobora kuba mwasurana. Kwape. Uyu mukecuru ubyara mama wawe yaba akiriho? Yarapfuye. Ubwo na sogokuru bose? Nta n'umwe uriho. Uyu munsi ubasha kugera ku ivuko? Nyine aho ngaho? Icyo gihe iyo ujyayo ariko nta minota wahamara kuko urebye nabi ubutinyuti batangira nabi ako nta birenze nyine umuntu nta kirenze wavuga ngo ugiye gukorayo nyine uburi wenyine. Uba uri wenyine kuri uyu mwana yisanzura kuri uvuga ngo mfite umuryango reka ngiyeyo njyane y'abana ntago bibaho ko mubara ko ntawo ngira kwanza. Waba warigeze utanga amatangazo wowe ku giti cyawe? Nigeze gutanga itangazo rimwe ku ijwi rya Amerika nta gisubizo nabwo ni imyirondo nababwiye. Ntabwo nigeze numva radiyo wenda ko nta naciyeho nta handi. Warabandikiye cyangwa warahamagaye? Warabandikiye ko nta nimero nabwo kuri BTN bari bari gutanga ikiganiro kumwe batanga ikiganiro njye nohereza mesaje bari batanze kuri WhatsApp babwira mwamfasha mukandangishiriza umuryango arangije barambwi banyohereza nimero z'umunyamakuru ngo Ijwi rya Amerika witwa ngo Jean Baptiste ndamuhamagara mubwira ibintu ibyo ari byo byose ambwira ngo azamfasha gusa sinzi niba yaraciye kuko sinigeze numva radiyo. Hashize nk'igihe kingana iki? Gusa si muri uyu mwaka ni muri uyu mwaka n'umwaka ko ntabwo nibwo kwezi. Iyo wicaye ugatekereza kuri ubwo buzima wanyuzemo ko kugeza n'uno munsi uricara ukarira nyine ujya mu cyumba ukarira ko ntabwo warira imbere y'abana ujya mu cyumba ukarira nk'iyo uhuye n'ikibazo cyangwa se ari nk'ijambo ribi wenda nk'umutwara akubwiye cyangwa se hari ikintu ubonye kitakunejeje urarira kuko ntawe uba ufite. Urarira n'igihe usibye nyagasani wenyine wagufasha n'igihe no kwiyahura uwo wumva ubikoze aribwo wakumva uruhutse. Waba warigeze ubitekereza? Ntibyigeze bibaho. Waruhuye n'iyo situwasiyo ku buryo wageze aho utekereza kuvuga uti niyahuye n'abanduhutse?
nyine hari igihe ubureba ntanzira ufite hari ubura ntanzira ufite y'ubuzima ura nta kwitayeho wenyine ukona yuko wikemura ikibazo byaba ari byo byaba byiza utabangamiye umuntu wari wese icyo gihe hari hari umwana w'umukobwa nari ncumbikiye mu rugo iwanjye n'umugabo wiwe umugabo yari yagihuye n'ikibazo cyo mu mutwe yagiye iwa mu cyaro barabarogesha nyine ni wambwiye ati se kureba ari we wadufashaga byibuze ko twe watugiriye neza uramutse upfura uko n'abana bawe bafashwa nande ko ari gake cyane wakugiriye neza yikwishyura iyo jambo ararimbwiye numva ari nkoze mu mutwe no mu mutima nyine biragaruka ariko buramenya hari abari igihe kitari cyagera cy'umuntu ariko gusabira ababaza birahungabanya kumva nyine nta buzima oh sorry uyu munsi iyo wicaye mu rugo ukabona uyu munsi ufite abana byuze uvuga uti ntabwo nabashe kumenya inkomoko yanjye kwa papa nuko mama n'abavandimwe barandiye barantererana uyu munsi sinabashije kwiga ariko ukabona ufite abana bawe ruhande rwawe batangiye uvuga uti nibyishimo sinzi kubisobanura nyine iyo bafite gusa iyo akabaro kakuziye uko bijya bibaho atari no kuvuga ngo hari ukubwiye nabi karizana ntabwo wa mwana umutekereza iyo kababaro kakurenze ntabwo umwana umutekereza bihita bimuje nyine ko agomba kuba nk'uko wabayeho niyo mpamvu nakubwiye ngo atari nyagasani ufashije umuntu ntacyo aba ari cyo niyo mpamvu namaze kubona yuko buriya n'umuntu bano bantu biyahura ukajya kumva wenda nko ku itangazamakuru baravuze ngo nta kibazo yari afitanye n'umuntu babana aba yarapfuye kera ufite kuba ufite ikibazo udafite uwo kukibwira sorry ihangane ihangane noneho wowe ubwawe ufite guceceka kandi buriya iyo ucecetse cyane ubwonko haza ibintu bikurwanyamo ugakora icyo ubwonko bukubwiye ariko basi uyu munsi ugerageza gutuza ukumva ko umutware we yakubereye umwana mwiza muri nyuma y'ibyo byose uratuza ariko ntabwo umuntu abura ibimurwanya mu buzima isi turimo ntabwo abura ikintu kikurwanya ntabwo uri bikurwanya gerageza guhangana tujye gusoza gerageza guhangana kandi hari icyizere ko imbere ari heza batangiye tuvuga ikiganiro ngo uzamera neza ihangana ubundi iyo agahinda kaje ntabwo amarira ajya akama tuzayihangane niyo mpamvu mba ntabishaka kuba ntarira none se ukimara kumenya ko urumva wari umaze kumenya ihangane turimo tugana ku musozo ukimara kumenya ko iriya famiye yabasekarije ari ashobora kuba umuvandimwe wa papa wawe waba warigeze ugerageza kujya gushaka amakuru y'iwabo ngo nta nzira nari mfite yo gucamo icya mbere cyose karije ntabwo mbazi sinzi aho batuye sinzi iyo bari batuye nta n'umuntu nari mfite wakanjyana iyo abana njya kumenya aho batuye wenda nari kugerageza nari kubishobora ariko ubu ngubu nabihariye nyagasani ejo bundi nibwo cyagiye nabonaga ndavuga nti wenda wasanga ariyo kazi iyo mbonye asanga ariyo kazi iyo mbonye
nari na nyine naratuje ko nta tanzira nari mfite sinzi iyo batuye sinzi iyo baba sina nabazi yabigoranye bo jose nakoze cyane wakoze ku tuganiza ku nkuru ikomeye cyane ubuzima bwawe bitoroshye ibihe wanyuzemo ariko byibuze ni byiza cyane kuvuga ngo uyu munsi nyuma bikomere byose y'ibigeragezo naciyemo nabashe kuba nibaka mfite umuryango no munsi nuko bigora ko hari bikomere bigenda bizamuka yego nakibasho ngombwa siwese ngombwa ngeza nkata akomereze nicyo cyifuzo noneho nyine kubasangije inkuru yawe abakurikira ndayibagira Kungoma TV show ni cyo cyivuzo cyawe ifuzo kandi ni cyivuzo mba nifuza nuko nagira umuryango cyangwa se niyo gusa nuko nagira umuryango cyose nka nagira n'inshuti imwe zigohora hafi iyo umeze gutya muri wenyine nyine nta nshuti uba wumva nyine ufite byongeye ko warakuze ubona nta n'ukwitayeho kena uzengane ano uyu musore sinira ari umusore cyangwa mu papa mubwire senda mukono nakuze ku mukono nakuze nyine n'ahantu agiye mba bitandukanye nahora ko nta muntu wari wangirira neza byuze mubone kuko nyine numva ko byibuze nize uwo muntu nazana mwitura nange narangije kwiga ako ngiye none nari nsigaye mfite kuvuga kurwana no kuba byibuze ntazagwa mu cyaha cyo gusambana kwitewe no kugira ngo mbeho nkatwara ikinyendaro cyangwa se nkatwara indi y'indaro nta bipanze washatse umugabo ugira umuryango ugukomokaho ariko ntiwamenya uwo ukomokamo umugabo wawe yagufashije iki none ku bijyanye no kwiyakira no kwiyakira buriya rero sinzi uko nabivuga kenshi na kenshi abagabo bihugiraho umugabo wariye wanyoye watwise wabyaye umugabo yumva hari ibyo buzima hari mu buzima busanzwe ibyo kumva ngo nta mubyeyi nta muvandimwe sinzi niba ari wenda ari njyewe wahuye n'icyo kibazo ntabwo abagabo bakunda kugira kubyitaho nyine arabizi uri imfubyi setu birahagije amashuri yawe yagarukirije hehe narangije primaire nawe sinabwo navuga ko nayirangije ko nta cya leta nakoze ibyo byose ufite amatsiko yo kuvuga uti nange ndamuka nize karangiza gusa icyo kintu kiranampungabanya uyu munsi ugeze ubushobozi wasubira kurangiza primaire ukigana secondaire kuko tujya tubona bakoze bafite ntabwo njya menya kubeshya ntabwo nabishobora wenda nakwiga nk'imyuga ariko ntabwo nasura icyo mbonye ubushobozi nakwiga nk'imyuga nangiza nkiga indimi kugira ngo mbashe kuba wenda ari aho nakwivanaho nakwigeza ko ntabwo nasubira primaire ngo njye kwiga ubu ntakazi ufite nakongera urifuza support urifuza ubufasha kugira ngo nibura ugire umwuga wiga noneho wantunga ntirirwa neza amaboko birumvikana kuba mu rugo umugabo ari we muntu uhaha ibintu byose ari biravuna hariho n'uwese mu isaha tuvugana ufite kumara amavuta n'urugero siko kantu koroshye se ukabona umugabo niwe ukora wenyine nawe ndabiba ari n'ibiraka nta kazi runaka aba afite ukabona ukazategereza mpaka muri ya ndagwa yo guhaka ariho ukoraho amavuta yo kwisiga biba bigoranye ko nawe ubitewe n'akazi ureba akora ureba umuvuno ako ntabwo yigeze abigira ikibazo cyangwa nta kibazo yigeze abigira ariko nyine wowe nkawe urabibona Josie reka tugushimire katwizere ko abakunzi bo ku Ngoma TV show ni abantu beza bazi bafite umutima wo gufasha twizere neza ko umuntu ubasha gukurikira iki kiganiro hari icyo yafasha Josiane nimero yawe ushatse wayitanga mu kiganiro nimero yanjye ni 0782 94 45 19
urakoze cyane ushobora kuba ufite amakuru yo cyangwa usuka waranamubonye kiri umwana na muri icyo gihe ukaba ndana uri mwe abana bavuga bati umwana wo kwa runaka nawo ngo ntabwo akiriho ukabaje prezi akeneye urukundo mu muryango ushobora kuba atabonye papa we nkuko arimo mushaka akubyibuza akabona abantu bigenzi ba hafi nako nyabwo ati ntago ngewe nzi neza ko habaho abantu bagira umutima mwiza mu muryango benshi utari ku uretse twebwe twatangiza twe turahari ku bwawe nicyo kintu twakusezeranye murakoze kubera inshuti kandi ihora murakoze cyane tujye kumukurikirana nukuri nukuri murakoze ni ku Ngoma TV show ukora share like na comment subscribe nongere kwibutse nsoza ko ahantu dukorera ikiganiro cyacu tuba twicaye hano muri se Auguste Hotel apartment iri igikondomereza ya kabiri bafite ibyumba byiza bafite ibyo kurya byiza mu gikoni cyabo ubwoko bwose wakwifuza wabona mu gikoni cyabo bafite chef de cuisine mwiza cyane kandi no muri bare naho hameze neza cyane hari ibyo kunywa bifutse ku bantu bakunda kureba imipira baba bari igororana cyane ko tujye kwinjira mu gihe cya Euro nta handi wajya kuzayirebera uretse muri se Auguste igikondo murakoze cyane.